tuguhaye ikaze wowe ukunda kudukurikirana mu biganiro byacu bya buri munsi kuri YouTube channel ya Rwanda TV show. Uyu munsi tukaba tugiye kugaruka ku biri kuvugwa hano hanze ahangaha kuri dega ziri kubera muri Miss Rwanda. Nk'uko mubizi witwa Prince Kid yarafashwe akurikiranyweho ibyaha, aracyari gukurikiranwaho ibyaha byo gufata byo kwaka ruswa ku gahato ku bakobwa bagiye kwitabira Miss Rwanda, abashishikariza ko abazamuha cyangwa se abazemera kuryamana nawe, abashishikariza ko cyangwa se abizeza ko azabaha ikamba. Ariko uyu munsi ntabwo turi bugaruke kuri Prince Kid, ngira ngo murabizi ko hashize iminsi biba. Uyu munsi ikintu tugiye kugaruka, ku mukobwa witwa Miss Elsa, uyu uvugwa ko yakundanaga na Prince Kid, akaba ari we utugaruye kuri iyi nkuru. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwateye muri yombi Iradukunda Elsa, wabaye Nyampinga w'u Rwanda 2017, akurikiranyweho kubangamira iperereza riri gukorwa ku byaha bikurikiranyweho Ishimwe Dieudonné ari we bita Prince Kid. Miss Iradukunda Elsa yatawe muri yombi ku cyumweru tariki 8 Gicurasi 2022, aho afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Remera, nk'uko umuvugizi w'urwego rw'igihugu Murangira Thierry yabibwiye RBA. Iradukunda akurikiranyweho kubangamira iperereza no gukoresha inyandiko mpimbano. Ni mu gihe kandi hasohotse inyandiko iri mu mazina ye avuga ngo ko nahohoterwa yigeze akorerwa ubwo yari muri Miss Rwanda 2017. Iyi nyandiko uyu mukobwa yashyizeho umukono ku wa 4 Gicurasi 2022, ishyirwaho umukono na noteri Uwitonze Nasira. Muri iyi nyandiko Miss Iradukunda aragira ati, nyuma yo kumva amakuru avugwa kuri Ishimwe Dieudonné Prince Kid ukekwaho ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yakorewe abakobwa bitabiriye amarushanwa ya Miss Rwanda, mbinyujije mu nyandiko mpakanye ko iryo hohoterwa naryo nakorewe ari imbere y'amarushanwa, mu marushanwa ndetse na nyuma yabo. Guys, ibi ntabwo biba byoroshye kugira ngo wijandike muri bino bintu, ntago biba byoroshye. Uyu mukobwa yakomeje avuga ati, uyu mukobwa avuga ko ibihembo byose yasezeranyijwe ndetse n'umushahara byose yabihawe nta kiguzi ndetse nta na ruswa asabwe. Uretse inyandiko ya Miss Elsa, hanasohotse inyandiko bivuga ko ari ya nshuti Divine Muheto wabaye Nyampinga w'u Rwanda 2022, ahakana ko yakorewe ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ingingo ya 276 guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano, umuntu wese uhimba cyangwa guhindura mu buryo ubwo ari bwo bwose inyandiko cyangwa ikindi kintu cyanditseho igitekerezo, ashyiraho umukono cyangwa igikumwe bitari byo, yonona inyandiko cyangwa imikono, asimbuza abantu abandi, ahimba amasezerano, imiterere y'ingingo zayo, igitegetswe gukorwa cyangwa icyarangije kwemeranywa, aba yakoze icyaha. Umuntu wese kugwuriganya, wandikisha ibintu bidahuye n'ukuri cyangwa ukora imenyekanisha ritari ryo, afatwa nk'uwakoze icyaha cyo gukora ibihimbano. Iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7, n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko atarenga miliyoni 5 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. Umuntu wese, niyo tutakomeza tuvuga ibintu byinshi, ariko murumva ko kuba Miss Elsa atangiye kujya ku ruhande rwa Prince Kid kuko ngo nyine ngamukunda, murumva ko guys bishobora kuza kumubera ikibazo, ashobora kuba ahantu yishyize
ha kuhikura biraza kumugora guys. Rero nakoze kubana natwe andi makuru tuzayabagezaho ubutaha. Gusa iyi Miss Rwanda iraza kugendamo abantu benshi cyane. Mureke dukomeze dukurikirana amakuru. Nawe muri kumwe nanjye Jeanve nawe ubutaha amakuru y'ubutaha. Murakoze cyane. Bye bye.